Muraho neza, murakaza neza kuri channel ya Charity Official cyangwa se kwa Teacher Charity. Maze kwihanganira kubera iminsi tumaze tutabereza amasomo. Nari maze iminsi ndi mu gutegura ibintu byinshi, mabizi ndakiga nanjye niga muri mashuri makuru. Maze iminsi ndi gukurikirana amasomo kuko twari dufite ikizamini, niyo mpamvu natinze. Rero uyu munsi tugiye kurebera hamwe zimwe muri verbe zikunze gukoresha. Tukunze gukoresha verbe 30 ariko uno munsi turaza kurebera hamwe 15. Rero tudatinze reka dutangire. Verbe yacu ya mbere ni to read. To read mu Kinyarwanda bivuze ngo gusoma. Mu Kinyarwanda bivuze ngo gusoma. Verbe yacu ya kabiri ni to tell. To tell mu Kinyarwanda bivuze ngo kubwira. Kubwira. Katuhere ku rugero rwa mbere. To read. To read cyangwa se gusoma. Reka tuvuge urugero. I'm reading this book. Ndi gusoma kino gitabo. Verbe yacu ya kabiri twavuze ko ari to tell, kubwira. I'm telling you the truth. Ndi kukubwira ukuri. Verbe yacu ya gatatu ni to write. To write cyangwa se kwandika. Bamwe bavuga ngo to write cyangwa abandi bakavuga ngo to write. Biterwa n'ukuntu umuntu asoma. Kwandika. Urugero, I'm writing this letter to her. Ndi kumwandikira iyi baruwa. Akandi kantu gato kubera ko nkoresheje ha, iyo tuvuze ha tutuza umukobwa. Verbe yacu ya kane ni to lie. To lie. To lie bishatse kuvuga ngo kubeshya. Urugero, why are you lying to me? Kubera iki uri kumbeshya? Verbe yacu ya gatanu to have, kugira. To have, kugira. For example, urugero, do you know that I have that bicycle? That bicycle. Wari uzi ko mfite ririya gare? Urumva ni nko kuba ndi kugutungira urutoki ikintu cyangwa se iri gare. Kuvuga ngo uzi ko nanjye ririya gare ndigira? Yego. Icya gatandatu to open. To open, gufungura. Urugero, I'm opening the door. Ndi gufungura umuryango. I'm opening the door. Ndi gufungura umuryango. Verbe ya karindwi ni to climb. To climb, kurira. Kurira. I'm climbing this tree. Ndi kurira kino giti. I'm climbing in this tree. Ndi kurira kino giti. Kandi tugiye gukomeza, ariko mbere ko dukomeza hari abantu baba ari ubwa mbere turi kwigana, wenda ari ubwa mbere bageze kuri channel yacu, byaba byiza mugiye mukora subscribe, share na comment kugira ngo ibiganiro cyangwa se amasomo yacu agikomeza agere kure hashoboka. Ikindi kintu kimwe nari naravuze ko tugiye kuzajya dukora ibiganiro muri English. For example, tukaba turi babiri, wenda njye n'undi mutumirwa, tukaganira mu Cyongereza kugira ngo bya biganiro birusheho kuba motiva, mumenye ko mubone ko kumenya Icyongereza ari ibintu byiza, ukuntu ibiganiro bikozwe mu Cyongereza biba biryoshye. Yego. Niyo mpamvu nyine mugomba kuba muri updates, mukore sub muri benshi, musharinga amavideo agenda agera hose kugira ngo nidutangira no gukora ibyo biganiro mwese muzajye muryoherwa nabyo. Verbe yacu ya munani tudatinze ni to be. To be, kuba. To be, kuba. Urugero, right now I'm being seriously. Kano kanya ubu ndi kuba seriye.
yego. Verb ya 9 ni to get. To get bishatse kuvuga ngo kwakira. Kwakira. To get bishatse kuvuga ngo ni kwakira. Urugero, oh, I have got the gifts for him. Nakiriye impano imuturutseho. Him, umuhungu. Yego. To do, gukora. Urugero, I'm doing the chores. I'm doing the chores. I'm doing the chores cyangwa se ndi gukora imirimo y'iki yo mu rugo, ndi koza ibyombo, ndi gufura, ndi gukoropa, like that. 11 to build kubaka. Urugero, oh, they are building a good house or a nice house. Bari kubaka inzu nziza. Do you see? Wabibonye? 12 to cook, guteka. To cook, guteka. Urugero rworoshye, we are cooking meat. Turi guteka inyama. 13 to run, kwiruka. Urugero, in the marathon all of us run. Muri marato twese turiruka. 14 to eat, kurya. Oh, we are eating that meat and rice. Turi kurya za nyama n'umuceri. 15 kuko murabizi twavuze yuko turareba zimwe muri zo, turareba 15 kugira ngo ngende nkomeze n'imirimo ya buri munsi. Izindi tuzazirebera hamwe ejo. 15 zasigaye. Sasa iya nyuma 15 y'uyu munsi ni to dance cyangwa se kubyina. Ndashikira umuntu utazi kubyina. Oh wow, they are dancing the traditional dance. Oh, byiza, bari kubyina imbyino gakondo. Murakoze gukurikirana amasomo y'uyu munsi. Please, bantu mutajya mwandika, rwose mwebwe nimwe mutuma bibabera bibi. Mujye mwandika kugira bijye biborohera. So